Oh, chérie. Wow, iminsi myinshi. Yo Allah, karibu ni ukuri. Ariko umeze neza rwose. Ariko se noneho ibi ni ikira? Ubu ngubu umugore wanjye yagiye, ariko iki cyana urava hano nkuriye kabisa. Nzi Kazungu amera umwana twa tuntu. Allo, Kazungu, uri kuri botike? Umva, ngiye kohereza umuhungu wanjye umumere twa tuntu tw'abagabo. So we ntubyumva, twa tuntu tw'abagabo ntabwo twumva. Umva, udupuridanse tubiri. Tumwe twaba sawa, noneho reka nze mwohereze. Niko sha Kado. We Samuji. Karame, karame papa. Ariko nyaga muhamagara inshuro Ni ukuri naje papa, ni ukuri naje. Ne nawe tunende. Imva, nyaruka kuri botike kwa Kazungu. Akumera utuntu tw'abagabo. Wihute kandi. Nihute. Utuntu tw'abagabo se n'uduki? Agenda arakwereka utuntu tw'abagabo. Iminota 2 ugeze aho. Urabizi ko ndi inyamibwa, reka. Nyaruka, nyaruka, nyaruka. Reka nze papa. Nyaruka vuba vuba. Ibyo twari twiteze, twari twateguye. Ariko si igihe nagendeye naruke. So papa ko karangije igipapuro nakabwise yanagurira bombo. Samugena aragoye koko, ariko so ndabigenza utera, ariko ntaribi. Si ibintu koko, ubu ibi ni ibiki koko aba yamaye? Reka ndebe wenda se, ariko so papa ndebyeho ntabwo yanicara. Reka ndebe abantu. Ni ibiki Mana yanjye? Ibi ni ibiki? Ibi si bya bintu bavuga ngo ni pedanse wo nusi kari agashinzi se kaje mu rugo papa yaba agiye Mba nabibwira mama, papa nabibwira mama rwose, aba yaba agiye gukora biriya bintu. Reka nze, ariko reka nze njye mu rugo. Umva, kari agashinzi nsanze byo nahita ngakura amenyo abiri y'imbere kakajenga gusa. Kari agashinzi kaba kaje guca inyuma mama, nakwereka na papa, kandi sinamugira impuhwe. Reka mfe kugenda, papa nawe arambona. Si koko abantu b'iki gihe babaye ute koko? Papa, nari mbizanye. Chéri, ni ibiki? Ariko iki ngiki kiba nk'ibyo ni ibiki? Ariko se papa Ni nyine ukanteza abantu, ariko niko mwana wa Kazungu yabiguhaye. Aya byabimaye se, yabimaye iki Kazungu kabeshya? Papa, nose ibi ngibi nibyo watubwiye Yeba, Kazungu? haba, yeba, haba. Ibi ngibi Ibi ni ibiki se kandi? Nose ibi ngibi urabona te prudence ubona undi mbaza ni ibiki? Mana yanjye koko, zano njye kubijugunya biriya. Akira, agenda ubijugunye rwose, iyo ni imyanda. Kutibera Akira rwose. n'iki kintu yampaye rwose. Aho Kazungu, ibi ni ibiki akumereye? Se ntabwo ngo ni uwo bima, genda ubijugunye. Papa, ibyo ni ibiki koko? Wese uko ubwiye kucyo kubijugunya hano, ujye kubijugunya. Ase mwana Aha niho muri wese se? Bizane ujye kubijugunyira, bizane. Ariko Bizane. mwana, ni iki koko? Bizane. Ngacyo Buraya- kubijugunya. Buraya bwanyu, wandaya wandaya. Ko yako ko kubyara nabi ntibigira uko bisa. Umuntu asigaye abyara ibyana bikavuka bifite imyaka 3. Puh! Uwa nyoko.